Ironeza mwese aramutse neza abanyacyubahiro bari hano ariko mbere na mbere umuryango wa Karemera n'inshuti ze nabo bakoranye cyangwa bakuranye muri hano ngira ngo cyatuzanye hano kirazwi no gusezera kuri Joseph Karemera ndabivuga ku buryo butandukanye icya mbere jya namenye Karemera zo myaka igihumbi magana cyenda na mirongo irindwi mu myaka ihera y'icyo gihe bijya muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani wenda nko muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu cyangwa aho ngaho ni ibya kera rero kumenyana ariko muri uko kumenyana ntitwabanye cyane twamenyanye tutari hamwe keretse imwe mu gihe kirekire nibwo wenda twahuraga ariko noneho tuza kurushaho guhura uko imyaka yagiye itera imbere cyane cyane bijyanye n'uko Karemera yabaye mu ba mbere bagize ibitekerezo yo gushaka uko abanyarwanda ba cyane cyane bari hanze y'igihugu turi impunzi icyakorwa kugira ngo abantu basubire mu Rwanda hagiye habaho ibice byinshi yo gushakisha nyine cyane cyane byatangiye muri za mirongo irindwi n'icyenda aho ngaho plus minus Karemera rero yabaga ahari ibyo byose yari mu batekerezaga ibyo aza noneho kugira uruhare mu byo twari turimo twese mu ngabo za Uganda ari naho icyo gitekerezo cya kindi cyo gushakisha cyagiye gikura gikomera kijyamo abantu bandi benshi hari abari bari muri Uganda icyo gihe hari abari mu bindi bihugu duturanye ubu ngubu haba muri Congo haba Burundi haba Tanzania abandi bari Kenya abandi bari hirya mu Burayi hano bagenda bahuza ibitekerezo bahuza uko ibintu byakorwa ibyo byose Karemera yari abifite mu ruhare aho yabaga ari hose yaba ari mu mashuri Makerere havuzwe yaba ari muri Kenya aho yaje gukora yaba ari
aho yari ari hose yari umwe muri abo ngabo babigeragamo uruhare ndetse aho nyine bitangiriye intambara yo muri 90 yo kubohora igihugu nabwo yari ahari birumvikana ntabwo ndi bujye muri buri kantu kose ariko ndavuga ibikuru muri byo byagiye bimwubaka cyangwa byubaka n'uruhare yagize mu byahuzwaga icyo gihe n'ibyo buri wese babigizemo uruhare yabaga akora ndetse byaje kuvugwa ko imirimo yagiye akora itandukanye ari ukuba minisitiri yabaye muri minisiteri zitandukanye cyane health ubuzima n'uburezi no kuba ambasaderi no kuba seneta n'ibindi byose ibyo ni uruhare runini yagize ariko icyo nshaka kuvuga ni uko nubwo atagifite ubuzima bwe kuri uyu munsi agiye yaragize igihe cyo kubona ibyavuye mu mbaraga mu byo yagizemo uruhare uyu munsi birahari adusize ejo bundi ariko mbere yaho yarabibonaga yarabibonye igihugu aho cyavuye arahazi aho cyari kigeze asize nacyo aho cyari kigeze asize abibonye asize abizi n'ubuzima rero niko bugenda nuko nk'abantu tutajya tumenyera ariko buri wese niho ajya ariko ntitubimenyera birumvikana nk'abantu ntabwo twabimenyera dushaka kubaho ariko ntitujya tumenyera ko kubaho gufite aho kugarukira kuri buri wese wese ariko muri ibyo byose uko tubaho waramba wagira igihe kirekire wagira kigufi ubuzima icya mbere cyabwo ni isomo buri munsi uko ubayeho buri cyumweru buri kwezi buri mwaka ni ubuzima iteka ubundi bw'amasomo bw'amasomo ava mu bibi biba mu buzima cyangwa se ibyiza biba mu buzima byombi kandi biba mu buzima habamo ibibi habamo n'ibyiza byose tuba dukwiriye kubivanamo isomo bijyanye rero n'igihe tuba turimo icyo ari cyo cyose icyo gihe n'ayo masomo
afite uko yubaka umuntu kwa mugira niko ubwo ku ruhande rwa Karimera ayo masomo ye nawe yavanye mu buzima bwe niyo yavanyemo kuba icyo yabaye yabaye uhereye kuba muri ba bandi ba mbere batekereje icyakorwa kugira ngo ikibazo cy'abanyarwanda bari hanze ndetse n'abari mu gihugu ntabwo ari abari hanze gusa byari gukemura ikibazo cy'igihugu muri rusange usibye ko yari gihereye ku bari hanze urwo ruhare nabwo ubwo n'uwo yari we bijyanye n'igihe bijyanye n'ubuzima ndetse nibyo bivamo ururimi rw'amahanga karakita umuntu aba karakita ishingirwaho ibikorwa kandi bitandukanye kuri buri wese ariko icyiza nuko kuri buri wese icyari cyo bigira aho bihurira ndetse aho bihuriye hakavamo ibintu ibikorwa zidusumba twese niyo mpamvu uko buri wese ateye n'uyu munsi duhurira icyo gihe cya Karimera navuze kibanza twahuriye ku bitekerezo byo gushaka igisubizo igihugu cyacu gifite n'abanyarwanda yeze mu Rwanda duhurira kubaka icyo gihugu n'ubu bigikomeza buri wese rero afite icyazana buri wese mu miterere ye afite icyazana murabizi rero muri ibyo bihe byose cyane cyane cyacu ndavuga RPF RPA icyo gihe intambara zose politike yakozwe ibintu byose byabaye abantu banyuzemo igoranye inzara ibikomere urupfu byose muri ibyo birakomeza abantu babuzuzanya ndetse bibamo kuzanya ku buryo bitakwitirirwa umuntu umwe gusa ariko habamo n'ibibazo byinshi kubera kwa kundi dutandukanye kubera ko n'aya masomo atangwa n'ubuzima si ko abantu bose bayumva kimwe ntabigisha kimwe hari abo yigisha abamo ikintu kizima hari n'abo bidahira ntihabe byinshi bizima biba ibyo rero twabinyuzemo RPF mvuga RPA struggle yahuje abanyarwanda bava impande zose harimo n'abo mu gihugu hari byinshi
hari izi ntambara z'amasasu tuzi tuvuga hari n'izindi zitari z'amasasu ziraho ziva muri niba warize isomo ry'ubuzima bwawe uko waryize niba utararyize nicyo ukwiriye kuba ukora muri buri gihe cyose karemera uyu nzi neza tuziranye bihagije agize uruhare runini yaritangaga uko yari ashoboye yakoranaga n'abandi uko yari ashoboye yari afite umuryango yari afite inshuti yari afite muri ibyo byose rero twanyuragamo nagira ngo mvuge ku kintu kimwe kuko gihoraho buri munsi tugenda buriya twanyuze muri za ntambara nabwo z'ibintu byinshi twanyuze mu ntambara ziturimo bwacu zituruka hanze ndetse ushobora kuba mubizi uko mwicaye hano sinirwa mbisubiramo ku buryo burebure intambara zo kubaka igihugu intambara za RPF ukuntu no muri RPF ukuntu igenda ikura ukuntu igenda yaguka ukuntu ariko noneho n'igihugu ukuntu kigenda kijya hamwe gitera imbere hagaturuka ibintu imbere byinshi bigaturuka hanze intambara zituruka hanze byo n'ubu turacyaza u Rwanda ariko nyinshi buriya zaraga ziraho abantu ndetse benshi batazibona byabonwaga n'abantu bamenywaga n'abantu batari benshi cyane ariko abantu ku rwego rwa Karemera rw'abandi bagenzi be natwe twese tukabibona buriya twabaye no mu ntambara y'abantu kuva hanze bashaka kutugira uko badushaka kurusha ko tuba ibyo dushaka kuba bigahoraho buri munsi buri munsi ndetse these external factors mainly actors bakaza bavuga ko badashaka uyu bashaka uyu uyu niwe ukwiriye kuba iki rimwe na rimwe baba bamenya uko babaza ariko harya wowe ubwo ubifitiye uburenganzira ki kubwira abanyarwanda uko bakwiriye kuba abakwiriye kubayobora ibintu nk'ibyo tugahora mu ntambara intambara zikagera ndetse zikabaho zishaka kugeraho no ku ntambara nyayo bikongera uko byabaga bityo niko byadindizaga kuri byinshi dushobora kugeraho niko byasubizaga inyuma politike yacu yari iriho ibintu byinshi irimo ibintu byinshi politike twubaka duhuza abanyarwanda ngo basubire hamwe amajyambere dushaka ko abanyarwanda bageraho ariko abantu bakaza
ndetse bigashingira no muri twebwe ubwacu. Murabizi ntabwo nirwa mbitindaho, hari n'abo tutakiri kumwe kandi bari bakwiye kuba bari hano. Hari n'ababitakarije mu buzima. İzo ntambara ndetse zikajyamo ibintu bijyanye bisa mu Kinyarwanda uko bivuga bijyanye na entitlement, bagashyira bakabwira buri wese niwe ukwiriye kubura iki, niwe ukwiye kubura iki, niwe kuki utari iki, bamwe bikabajya mu mutwe bakumva ko ibyo bamubwiye noneho bakibagirwa ya collective, kwa kundi dukwiriye kuba twuzuzanya mu mbaraga za buri wese azanye kugira ngo zitwubake twese, zubake igihugu. Abantu bagahora ari aho ari uku kugira ngo abantu bajyemo umwiryane pe biraba ndetse birakunda kuri abo ngabo bashaka gusenya igihugu, kudusenya birabahira to an extent, bigera aho bigera. Ariko nk'uko na mbere hose hari amasomo twavanye mu buzima mu gihe muri struggle guhangana n'ibibazo nabyo tubinyuramo, n'ibindi byaba biri imbere abazaba bariho bazabinyuramo, ariko ibyo biterwa bituruka biterwa n'abantu, bituruka mu bantu. Ibyo rero navugaga byaje bikajya no muri twe. Icyo nshimira Karemera kandi n'ubundi nicyo cyagombaga kuba, abo bantu baramugerageje baramugerageje baturuka impande zose, bagashaka kumukoresha nk'uko babigenje ku bandi byo bikanakunda. Abo navugaga bakiriho batari muri iki gihugu, abo nabo abaduteranyaga byakundiye ariko ntibyabahiriye. Nta n'umwe waba yaragiye muri iyo nzira ukiriho uri hanze wavuga ko ameze neza kurusha uko yari ameze akiri hano cyangwa kiturimo. Nta n'umwe. Karemera baramugerageje rero, ariko Karemera kubera amasomo y'ubuzima, kubera igihe, kubera karakta, kubera iyo politiki yatangiranye nayo yamwubatse akagiramo uruhare rwo kuyubaka, arabananira ntiyabemerera. Agiye abizi, agiye azi ko tubiziranyeho, ariko ubona uvuga ngo agiye neza. Intambara zo nk'izo ziracyariho zibaho buri gihe.
uriho arazirwana utariho aba yagiye nyine ibyo nta kibazo ariko byo ndabivugira iki ndabivugira ngo namwe muri hano it's never too late to learn lessons of life kwiga amasomo y'ubuzima ayo masomo akabaha kugira ubuzima bwiza no gukora ibintu bizima muri ubwo buzima ntabwo bijya bitiye bihoraho n'intambara tunyuramo buri gihe nazo zizahoraho udashaka kurwana intambara y'ibyo ngibyo sinzi icyo waba ushaka kuba niba uri umuntu yashaka kuba agatebo kayorivu ntabwo urwana intambara uremera ukayorivu iyo ushaka kuba umuntu muzima ukwiriye kuba buri wese ku isi hariho hose n'aba bose ureba bo hanze bigira ibitangaza nabo ni abantu mujye mumenya cyangwa mujye mubabwira ko ari abantu nta muntu wagukoresha kuba agatebo ngo yorivu keretse uri ko kandi kuba ko n'ubushake cyangwa se n'ubugoryi ibyo nabyo abantu bafitiye uburenganzira ndabivugira kubibwira aba bana bacu bari hano buzukuru bacu barebwa n'igihe kirekire kiri imbere amasomo nk'ayo y'ubuzima ntakwiye kugira uwapfira ubusa cyane cyane dushoboye kubigeza kuri aba bana babyiruka urubyiruko rwose abanyarwanda bana bo mu Rwanda ntimuzabe ubutebo buyorivu zabyanjye nishimiye rero kuba twabonye umwanya wo guherekeza Karimera muri ayo mateka ye n'imiryango itandukanye akomokamo umuryango we bwite umuryango umubyara cyangwa ababyara cyangwa n'inshuti ziri hano ariko noneho n'umuryango wundi nawe ufite kwa mugezeho amasomo umwigisha cyangwa se nawe yakoreye uwo muryango umuryango wa RPF umuryango w'ababohoje iki gihugu ndishimye ko twahurira hano tukasezera kuri Karimera neza ndetse nk'uko babivuga to celebrate his life ntabwo ari ntabwo bikwiye kuba akababaro gusa kuko buri wese niko azamera niko hajya ariko noneho kwibuka ibyiza bimuranga uruhare yagize ibikorwa tukabyishimira nabyo ntibibe ibintu by'akababaro gusa ariko ibyo ntawabuza n'ubuzima niko bumeze ubuzima bubamo akababaro bubamo n'ibyishimo ariko nagira ngo
dushingiye kuri aka kababaro dufite uyu munsi tunishimire ubuzima yabayeho ko butapfuye ubusa ahubwo bufite icyo busize nahereyeho mvuga ko ndetse ku rundi ruhande agiye yarabonye ibyavuye muri ubwo bufatanye muri izo ntambara muri izo ngufu zose zakoreshejwe kugira ngo twubake igihugu kikaba kigeze aho kigeze ubu aho cyari kiri muri 1994 ntabwo ariho kiri ubu ngubu mu 2024 n'urwo rugendo rero iyo bishoboka ngo agire indi myaka itari mike iri imbere buri wese n'ibyaba yifuza ariko ubwo yaba ubuzima niko bugenda nagira ngo rero nshimire mwese mwaje kwifatanya mu guherekeza Karemera hanyuma ibisigaye tuzakomeza kubakira aho twari tugeze nyine afite umuryango asize ubwo nawe ni uri muri iyo nzira yo gufatanya n'abandi kandi muri uko gufatanya n'abandi ntabwo imiryango yibagirana Karemera atuvuyemo ariko abakiriho dukomeze dukora ibyakorwa kugira ngo dukomeze dutere imbere rero reka ndekera aha hanyuma imihango yindi igomba gukomeza ikomeze ubwo ibindi tuza bireba uko bizaba mu gihe kitari cyera.